Abakunzi ba Gisunzu Comedy, uno munsi twatembereye mu karere ka Gicumbi, umurenge wa Mutete, twasanzeyo umutumirwa w'umuhanzi yatubwiye ko yaminira mu bintu by'ubuhanzi cyane. Reka tumwakire atubwire n'ukuntu yaba yarinjiye mu bintu by'ubuhanzi. Welcome muvandi. Umwana wafutse 2 icyo gukora nibinsaba kubara 4 emi yahageze haboneka fire hagomba kuba hari igifite fire kumfasha gucana itara n'ibyagombye minara inara zose paka mu mutara aho ngeze ndataka nkarwana no kuhasiga icyapa ninjye mwami w'injyana abandi sinzi icyo bashaka wera gitabya gusabye guca ku mipaka nge na data mukura pa dukoresha kata yo man amazina ni John Mr Baraka. John Mr Baraka. Yeah. Ndakwemeye bana. Uriya minira koko none se iyo ndirimbo yawe bayisanga kuyihe channel bagiye kuri YouTube bakandikamo ngo iki kugira ngo iyo ndirimbo bayibone? Aka kantu naka intro gato yambagejejeho naga ndirimbo na shootinga ariko ejo bundi umusibejo ubwo ni kwa gatanu ku itariki 22 z'ukwezi kwa 8 bafite umuzigo wa hip hop nabakubitamo aka intro gato ariko nshaka kuri YouTube wakwandikamo John Mr Baraka ukwezi kwa gatandatu ubwo ariko kutariho kuri na hatariho inyajwi John Mr Muumine Baraka mu Kinyarwanda Baraka ubwo ni Baraka ya nabitaye ka intro gato ku ndirimbo cyashya mbafitiye kwa gatanu natanje. None se muvandi ko twumva ibintu byinuza ibintu by'ubuhanzi ubyumva neza cyane. Ibintu urugendo rwawe rw'ubuhanzi wabara rutangiye ryari tubwire? Ubundi ibintu by'ubuhanzi byaje kera cyane uko umuntu agenda azamuka niko agenda amenya ikimurimo ariko wenda nibutse gato natangiye ibintu by'ubuhanzi niga primary mu mwaka wa 3 ubwo natangiye kujya ngenda nkora inkuru gake uko nzamuka noneho naje kumenya neza ko ari ikintu cy'ubuhanzi kindimo ngeze secondaire ubwo naje gukora indirimbo ya mbere yita Sinyikwizera. Ubwo nayo bagiye kuri YouTube bayibona? Iyo ntago ndayishutinga naje gukora izindi abari zo manzaho yo baba bayitegereje gato ariko nayo iri hafi usibye n'ibyo gusa kandi wanjye uretse ubuhanzi bwa hip hop ubundi ndirimba na afrobeat naririmba na rap pop narangiza nkabatamu n'umuvugo wa danje byose unyarukiye kuri YouTube ukandikamo John Mr Baraka wabibona tu. Ubwo n'umuvugo turamutse tukubwiye n'umuvugo watunyuriramo tukumva? Tunyuriramo gakenya twumve. Ubyuka inyoni zitarabyuka ngagusangiza ibyishimo utarishima ngagufashe no kwishima hamwe udashyikira Baraka niyo wambuza kubireka n'ibyakundra ngereka amaramatsi abo nkunda baby nimba wararevanse kumbabaza wabimbwengesha ubushobozi ngagufasha kuyishyura konze neza ko nazigera nkwishyuza mu by'ukuri urambaza nanjye nkabyibaza bikanira kwibaza nimba nawe uri mukundana n'umwana mwiza nkayo mu buzima nakwiyanga bikanyibutsa ngiye nawe twicaye ku nkombe z'ikiyaga twiyumvira amafaturuka mu kiyaga amajwi y'inyoni n'izindi nyamaswa akayaga keza kavanze n'izuba byakubitanaho n'isura yawe nkaremba iyo nkubuze gato binera amakenga nkafata agakaramu n'urupapuro nkicara ku mukeka nkandika urugendo rwanjye nawe kuva kera yikaba impamvu ituma nagukeka umwana mwiza nakunze kuva kera nkubwiye ko ngukunda sinaba mbeshye dore ndagutaka urungano rukamira amazi ibyo bavuga ntago babizi kereka bamaranye nawe iminsi mbacishiraho gatoya ejo bundi muraza mwumve urabukubiye ni muremure ariko ntago ari cyane kandi harimo n'amagambo meza uramutse ufite umukunzi urumva ko akamutura. Muvandi ngiye ndumva mu by'ukuri ndikumva ufite ikintu bita impano. Ndikumva ufite ikintu bita impano byanga byakunda nta muntu w'umuterankunga waba warabonye ngabe yaba yagutera inkunga muri urwo rugendo rwawe rw'umuziki n'imivugo. Wapi muri iyi minsi ubu ngubu ndi gupoa ndi mama nka ni papa nawe ndabona ndagerageza ubwanjye uko bindimo sibyo nagutyo uretse abakunzi bagenda bansapotinga gake bambwira ati komerezaho
bamwe bakagenda bamfasha mu buryo banshyigikira ubundi ndi papa nka Neema Mate ntabwo nakubwira ngo mfite umumanager wapi ahubwo wenda nanone dusubiye inyuma gatoya nabatamo aka intro gatoya kuko iyo ndirimbo ngo bazanyanyirukiye ejo bundi bayumve kwa gatanu ni indirimbo ebyiri imwe bayita Oyagendra ni indirimbo ya hip hop irakubita cyane nayo abakunzi ba hip hop nabamanure sinibagiwe na Afrobeat naho hari indirimbo naje kuyikorera umumeri wanjye waje kwigendera wanyarukiraho ejo bundi kwa gatanu zose nazimanuye nzashyiraho n'undi muzigo umunsi wo kwa gatandatu reka mbacishirizeho aga hip hop ahubwo nzashyiraho kwa gatanu haricyo byaba bitwaye nari biducishirizeho twumve ibimbabasane byinshi mwirwa ku mihanda abandi nibaryama bashaka amafaranga nuko impande zose batunge gato mu basoze mwigiza abasazi nk'akanyamaswa z'inkazi umva nigawe makaki we nini duragwa hasi nuko meri niroranzi nuko banzi nuko banzi nuko nawe va kubanzi mukurana bakubanza nawe ubizi nta kibanza uvuga gato bagushinza nago bazinda uruhinja nifriza mu mihanda vidibaka ninjye ubona wowe uri heko nabona canitara tubonane iyibina nise nanazi nustopu no kumazi niyo maze nakavanze njyara umwana mwita shanse cyangwa uko mbishatse ibintu nibishakwa amateka ari mu mihanda ugenda abwira byanga bamwe bakwita inzanga imvune zari danje dream ari one day wirinze alcohol ugira umurokore hitamo kimwe ukore nibyanga nabwo upowe imihanda n'amakaro unyerera urasigara abana babaye indirimbo baracaho ugasubika ingendo urareba naguhumbya wapina gufata pose bicana gihagaze nyashi kize nuko the pose yo man harya ni Mr Baraka ni June Mr Baraka none se Baraka mu by'ukuri ufite impano byibura ubonye nk'umuterankunga kuri YouTube nta kintu baba baragupangiye ntabwo waba uratangira guhembwa wapfa ahubwo nk'abakunzi ba Gisunzu Comedy icyo nabasaba mwansapotinga mu buryo butari bw'amafaranga ntabwo mubasabye wenda mu bintu bijyanye na subscribe mukankandira nanjye nkareba ko wenda channel yanjye yazamuka mugakora share comment and like uburyo bwo kunsapotinga ntabwo nababwira ngo hari igihembo ndabona wapi ariko ndacyari muri urwo rugendo ni urugendo rutoroshye urutangira rukaze ariko iyo byaje gukunda hari igihe kigeranye n'ibintu bigacamo mukumva imizigo noneho ireko yadanje kuko imizigo yenda ifite nk'ubu ngubu mfite indirimbo zirenga 5 zanditse kubera ubushobozi budafatika nirinda kugenda nzisohora uko ubushobozi bugiye buboneka gace gake niba byumva nawe ibintu ntabiya by'indirimbo bisaba gushora biba bisaba na support izo ndirimbo nk'ijana ufite zanditse ni zingahe ufite zaba zarasohotse mfite indirimbo 7 ziri kuri YouTube ubwo wajya kuri YouTube yazisangaho hariho nk'indirimbo nise Ipata yego ubundi ahagazaho n'indirimbo nise Paka Iturufu yego tugiye turiho wana hariho niyo nise Ndakomeza izo zose niko wagiye uzikora wenyine na muntu w'umuhanzi waba ukomeye waba byibura warigeze agutumira ngo mube mwakoranaho umuziki wapi byose nk'uko nabikubwiye njye ndi papa nka ni mama nishakishamo ubushobozi ubwo mbonye nkagerageza kubaha imizigo arumva ko nyine ndagerageza urugendo cyari rurerure Baraka mu by'ukuri ufite impano ariko ubundi baravuga ngo iyi Imana igutindije iranagutegera humura buriya urugendo rwawe ruri hafi kugera ku musozo ndizera ko uzagera ukabona umuterankunga kandi ukazagira umunsi YouTube yagize ikiguha nawe ubwawe uzajya utumira abantu bakomeye nawe mukorana umuzigo mu by'ukuri numvishe ufite impano n'ibintu bijyanye n'imivugo numvishe utoroshye turagerageza abari kugerageza ntago wavuga ngo cyane kuko buriya hari n'abantu bajya bakunda kumbaza ngo umuntu wambereye icyitegererezo ninde ariko burya ntago babizi ibanga barijyanye
kuko urangiye cyane cyane nshobora no kuri rasatu kuri Gisunzu komedi ho narerasa ya ubundi njyewe umuntu umbera roromodo ni wa muntu uba ukiri hasi cyane uri gushaka wenda basi ngo azamuke agere nk'aho ndi uwo niwe umbera roromodo. Noneho njye mba ndi hagati ya wa wundi uri hejuru yanjye n'uri hasi. Ndeba uri hasi yanjye ukuntu akora adacika intege ngo basi agere aho ndi, noneho nkavugane nanjye nicyo kintu kinera imbaraga zo kudacika intege tu. Kandi urumva ko basi imirongo nyitama ahubwo abajama subscribe nicyo mbasaba, share, comment and like, ubundi twizamukire mbereka ibintu ndaza kujya mbakora muri iyi minsi tu, nimba koko muri abakunzi ba Gisunzu. None se Baraka, mu rugendo rwawe rw'umuziki n'imivugo ni ibintu wiyinjijemo ukaba ugeze ahangaha nta bantu urabona baba baguca intege mu rugendo rwawe rw'umuziki? Ubundi Gisunzu arasetsa. Ubundi uramutse uri umuntu uriho uri muzima utagira ubundi umwanzi, icyo gihe uzajya wisuzuma, hari akantu uba ubura pe. Ntabwo babura baguca intege, ariko abo ngabo nibo banansapotinga. Ubundi nibo ba mbere bansapotinga abo bantu banca intege, kuko ubundi ukimbwira ngo ibi bintu biragoye birakaze, njyewe ubundi icyo gihe mba nanjye gushyiraho sinyare ko wapi. Ubundi icyo gihe nibwo uba umfashije ahubwo bigaragara, kuko ubu utumye nacika intege. Noneho mita ya fondasiyo nyihamya nka mena beto tu nkuzuza, nibwo nzamuka tu. None se Baraka, tuvuye mu bintu by'ubuhanzi tukinjira mu buzima bwawe busanzwe. Mu buzima bwawe busanzwe ubundi ukora iki? Ese uri umusore? Ese uri umugabo? Bimeze bite? Ubundi mu buzima busanzwe nababwira ko cyokora ndi umunyeshuri. Urakiga? Ndi umunyeshuri, byose ndabifatanya, niga automobile technology, ubwo noto cyangwa se automobile, byose ndabifatanya nkagerageza no ku ishuri mba mbahasho gake gake ewana shayo nabari wane tu. None se akantu ko kuba ugira gutyo ugateramo uturinete tubiri, ni ibintu by'ubusitari cyangwa se ni style yawe isanzwe mu buzima busanzwe, cyangwa nibyo mu muziki wawe bisanzwe? Ubundi buri muhanzi wese kuri stage afite umwihariko we. Aka ngaka nanjye aba ari akantu kanjye tu. Ushobora kuba nta wundi muzi apfa kugasanga n'usibye njyewe tu. Ushobora kugenda ahantu hose ukavuga ati ninde utamo tubiri hajya umweru n'umukara. Ni Juni Mr Baraka tu. Iyo ni umwihariko wanjye. Mr Baraka, turakubona cyane, mu by'ukuri ufite impano. Ikintu wasaba abantu bari kudukurikirana aka kanya live kuri Gisunzu komedi, ikintu wabasaba cyangwa se icyo wabisabira n'icyo wababwira ni ibijyanye n'iki? Ubundi icya mbere nabasaba, koko wumvishije hari ikintu nshoboye, ubundi icya mbere nagusaba ni subscribe na share. Noneho ubundi ibindi bizajya bigenda biza gake gake, kuko burya ntago wabasaba nawe ntacyo ubaho. Hanyuma ibyo kubashishikariza kuzajya bagukurikirana cyane kuri YouTube, n'igihe umuzigo wawe uzagereraho wabashishikariza ukababwira igihe umuzigo wawe uzagereraho wundi w'indirimbo. Ubundi nk'iyo ndirimbo ya hip hop izageraho ku itariki 22 z'ukwezi kwa munani. Ubu ngubu ni ku itariki 20 ndakeka. Ubundi ikintu cya mbere nabasaba ni ukunywera subscribe nimba muri abafana ba Gisunzu koko, share, comment and like. Hanyuma imizigo mishyashya yo uyu munsi ndakeka turi ku itariki 20 z'ukwezi kwa munani. Ku itariki 22 y'umusibe nzabatirikiraho indirimbo ebyiri, harimo iyo nigeze kubacishiriza yita Oyagenda, uzanyarukiraho uyibone. Hariho n'indi ya Afrobeat nayo naje kuyibabwiraho. Noneho indi mizigo yo ngenda mbibatangariza gake gake ku mbuga. Wajya ugenda ukanyarukira kuri Juni Mr Baraka, njyana nshyiraho utuntu tumanziriza indirimbo kugira ngo mubikurikirane fresh 5 kuri 5.
Ndakeka abakunzi cyane cyane badukurikira kuri Gisunzu Comedy, ndetse n'ababa bakunze impano yawe bashaka kujya kuba bagufasha no kujya bagukurikira cyane, twaza kuza gushyiraho nimero bazatwandikiraho kuri WhatsApp, cyangwa se n'undi waba ushaka kugutera inkunga akaba yabikorera kuri iyo nimero, cyangwa n'umuntu waba wifuza ko mwaba mwakorana umuzigo, cyangwa se ko hari n'ubufasha yagukeneraho bitewe n'impano numvishe ufite, turaza kubashyiriraho nimero bazajya badushakaho, baba badushakaho bakaba bakubona. Narebe buri muntu wese icyo yaba yumvishije cyamukoze ku mutima, ibyo bintu biba bikenewe kuko ni connection, ni communication, umuntu yabikora narebe ntabwo ngoye, twadiringa nyine tukareba gwagwane, hanyuma ikijya mbere nyine birumvikana. Nanjye ubwo izo nimero turi buze kureba ukuntu twazishyiraho nyine, hagize ikintu wumva nyine cyagukoze ku mutima cyangwa se ukajya no kuri John Mr Baraka, ni kuri YouTube ukandikamo John Mr Baraka, wanyandikira muri comment, njyaho nkazisoma, hanyuma nka replying nkagusubiza, hanyuma tukaganira narebe Mr Baraka, ndakeka twaganiye turamutse dushoje ntabwo twaba dukosheje. Ese dusoza ikiganiro cyacu nta wundi muzigo wabatamo ubasezera? Inaha turakora tugatsapa icyana kiza tukataka, sinyicuruza takataka nageze ku rwego rwo gucana itara, bebuza ndabure tujyana ipari, ndabona uwawe yaratwawe no gukina ipari, njye musoja w'ibi bintu ubundi mu kibari, umunsi nzagafata uzanyumva mu mihanda ya Kigali. Amen. Mr Baraka, mu by'ukuri impano yo urayifite bya hatari kabisa, impano yo kuririmba ni iyawe, icyo uri kubura ni support. Nshobora no kubatamo ka Afrobeat, mwigeze kumwumvishije ama hip hop menshi, amajwi menshi ya rap, ariko nshobora no kubatamo aka Afrobeat dutemo nta kibazo twumve. Baraka urukundo rwanjye sinkurwikirura, igira hino ndebe simbasha gutuza nari kumwe nawe, baby I love you, baby you are me are you, mimi ninakupenda sana, gusa hari udutipe twirwa tugushetera dushaka kunjyaga pepo, gusa nitumenya ko nashyizeho ipata. Baraka urukundo rwanjye nawe nashyizeho ipata, ni wowe stock y'ibyishimo byanjye, nkunda ko buri munsi umbera mushya, iyo udahari ndasuhererwa, waza nkasusuruka, nanenze benshi bafite uburanga, kubw'ibanga nasanze wowe umagije, ni ukuri kubaho nagufite bimeze nk'ururabo rutagira imbuto, gusa ngereka ntubore nkubwira ijambo rimwe gusa, reka body time tuyishyire ku ruhande nk'ikinyampande, Monday twigire nice time, twiyubakire town, tureka barebera mu mataratara, I will never forget you because I love you, abaduhigaga nibaze dukore reconciliation, it's a fact for a relation. Amen. Turagushimiye cyane Mr Baraka, kandi dushimira n'abadukurikiye live kuri Gisunzu Comedy kuri YouTube. Ababa bumva ingoma zawe zabafashije cyangwa se hari aho zabakoze, baze kuza kutwandikira comment kuri YouTube, cyangwa se batwandikire kuri WhatsApp kuri nimero turaza gushyiraho, cyangwa se baduhamagare tube twabahuza n'uyu mutumirwa, ubundi muzakorane ibintu by'imizigo cyane. Rero Mr Baraka turagushimiye cyane, wakoze kuba waje wakiriye ubutumire bwacu kuri Gisunzu Comedy. Hari ikindi wababwira nyuma dusoza ugenda? Nk'abakunzi banjye ndabasaba share, sabo, nkuko nahoze mbivuga, ubundi kujya kuri YouTube wandikamo John Mr Baraka, John Mr Baraka, hanyuma ukareba utuntu nagiye nshyiraho gake gake, n'iyo mizigo ndaza gukaragaho,
hanyuma nanjye ndabashimiye, ndabona ntacyo narenzaho, ibindi ni iby'abakunzi bacu uko baragenda badusangiza tugenda natwe tubasubiza gake gake tuganira cyo, naho ubutaha tuzajya tugenda dukorana n'ibindi. Sawa rero, ugire umunsi mwiza n'ibihe byiza, turagushimiye cyane. Hanyuma abakunzi badukurikiye kuri Gisunzu Comedy namwe turabashimiye cyane kandi tubifurije ibihe byiza, aho mubona mukeneye kugira icyo mutubwira mutwandikire mutubwire, nta kibazo, mwese turabashimiye. Shalom shalom. Gisunzu Comedy ni ivumbuko, nidukora dushaze urwenya, impano nyinshi zidushimisha, erega buri wese ayikunda, iyo duteranye biratubaka, ejo hacu n'ubu haraca, dukora byose kubw'ibyishimo.